Okay, kumwa konje n'abandi ngabo ngabo bagendanye n'ibyo P Platini yaririmbaga we wigeze konje. Veronica kuki wakonje? Snapchat waratwikaga, Instagram stories waratwikaga ariko ubu ngubu warakonje byagenze gute Vero? Hano ni top 5. Vero ariko barahari. Barahari. Ba Veronica? Benshi cyane. Ahubwo bazashake nakubaza abasoni ngo baba abasore abasore bazabahe bazahita bakande suburi twashaka nasi nkandi bayiririmba ahubwo ko Platina yatinze Veronica war Safi yayikora Safi sura yayikora yayikora kuko kandi umuntu nyine umukobwa wakora none ubwira abahungu nabo ko nyine bakonje yako ninde wayikora se Marina Marina ni ndiye yayikora. Abasore bakonje. Marina akababwira. Akababwira rwose bakonje akabavuga kumwatwikaga. Abiyemeraga bajya mu mabenzi. Abiyemeraga mu mabogari bagendaga mu mabenzi abaye bameze bate. Kuko kuri hanze. Bati neza kumwe kumwahiye. Ese byagenze gute? Agashaka n'izina yiryita. Yayise Veronica yarya kera noneho yaryita nkandira. Veronica. Ariko byo barimo ngo Caterina ngo Veronica ariko aya mazina aragaruka ngo Sabrina oya ariko Sabrina ni keza cyane ka Sabrina ariko se twa Sabrina ariko ntibyagana kugora kubona n'umukecuru witwa Sabrina urabafite nawe nawe gusa hari abitwa ba Veronica urumva umukecuru we nyine birumvikana kuko ariko umukecuru se abakecuru witwa ba Veronica gutyo cyane Veronica ka Veronica karaka ariko ba Caterine barahaye Caterine ba Caterine ba Caterine babaye bakati tunamusuhuze bashabe badusukurira indirimbo y'abasore please Marina uzadukorera indirimbo y'abasore nk'aba Cedric yavuze ku bakobwa warazimye warazimye yewe oya ndaba ntaraka ndazimye nari ngize ngo wazimye utaraka aya ahubwo ni top 5 twabonyemo Gahongayire yari ni twabonyemo Bravane Princess Priscilla Platini urumva rero ni zimwe mu ndirimbo nshyashya zasohotse eshanu twahisemo kuri uyu munsi n'indi minsi yose tuzatugenda tubahereza indirimbo zasohotse amavidewo yazo mu by'ukuri kugira ngo bigufashe kuri wabaye ubizi icyumweru cyose twakunda uba waririwe mu kazi icyumweru utazi ngo hasohotse twebwe ku cyumweru noneho sandi na hiti turaza tukabibategurira byose tukabishyira hamwe tukabikubwira tukakubwira indirimbo nshyashya zihari tukakubwira amakuru y'abasitari atandukanye tukaguha noneho na za interiviyu babandi bifuza kumenya icyo bari kubivuga byose ni hamwe na MTN Rwanda ubwo dusuhuza abantu mwese mudukurikiye muri mu rugo mukoresha MTN by'umwihariko tukubwire ko ayoba ihari tukubwire ko kandi ushobora kwihereza ukanze akanyenyeri ijana na mirongo itanu na rimwe ugakanda urwego asigaye byose bikagenda neza no muri MTN ubwo turabona rero si ibyo gusa muri MTN dufite interineti imara ukwezi ibihumbi bitandatu gusa ugakora unlimited kabisa ibintu bikagenda neza ugakora non stop hanyuma hari abantu Rebecca badukurikiye bari mu rugo barimo Bostoni muri MTN Rwanda harimo ari Liliane Nyamirambo Agaba adukurikiye ari kuri Alisudi turagusuhuje Alisudi wakoze cyane kubona natwe twabonye mesaje yawe harimo Lili Umuhire nawe turagusuhuje Alisudi dukurikiye Wazani Kanobe ni benshi cyane badukurikiye muri Mungu mwese turabashuje cyane kabisa kandi tubashimira kutwereka ko mudukurikiye turakomeza no kugenda tubavuga abo turi kugenda tugerageza kumenya hanyuma Aline Gahongayire muri iki cyumweru nawe twaraganiriye yego afite amakuru menshi azakomeza pe nimuvuga muvuge azakomeza Aline ati nabaye nk'ushaka kumubaza ibyo atigeze akomozaho cyane mu itangazamakuru urabizi ko Aline yabuze umwana we w'umukobwa imfura ye hanyuma akaza no kuza kuba akora poroje fondasiyo yise ineza umwana witwaga ineza ineza we for love niyo niko bayigira Aline ndamubaza ntise abaza gukurikira interiviyo urabona ko atangira nyine ari byo n'ubundi avuga maze se wamaze kwakira wamaze kugaruka mu buzima noneho neza ubihuza na fondasiyo Aline ati cyane nubwo yabigoye aratuganiriza byinshi aza no kugera noneho ku kintu cyo kuba hatari abantu tukamubaza uzi ko hari ibyigeze kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga mu minsi yashize Aline ndetse n'umunyamakuru Murungi Sabe by'uko hari amafaranga yari agenewe gufasha abantu bababaye amafaranga akitwa ko yariwe
nabuciye mu ijambo ntiyagaruka mu bitangazamakuru cyane ibyo bintu byamuvuzweho ntabwo nakibagirwa n'ibindi bintu biheruka kumuvugwaho ni umuntu wanditse post aravuga ngo ari nashaka gukiza ngo ashaka kujya muri korona cyane ushaka kujya kubasengera bagakizwa nyine aravuga ngo ngiye bambeshye nyine arabinyomoza ku mbuga z'inkoranyambaga Aline kandi navugaho n'ibindi byinshi bati waradusebeje wadutanzeho urugero rutari rwiza nka radio Isango Star ndetse na televiziyo ariko wongeye kutubwira yuko ukeneye kuza gukora interview mu Isango Star hari ati ngiye abantu niba baranabyumvise wenda babumvise nabi ntabwo nase byitangazamakuru mu Isango Star ahubwo ibyo sinanazi ati namwe bafana banjye bandi kandi aba yari ikindi wamugani sinanazi abantu Aline rwose rimwe na rimwe baba bafashe ibintu nta kibazo gihari kabisa gateye Isango Star ndetse na Aline Gahongayire twaganiriye rero byinshi bitandukanye ngira ngo reka tubanze dukurikire interview ya Aline Gahongayire Rebecca turebe utwo ibyo byinshi twaganiriyeho nawe asigaye tugaruke na Mukanya nabwo dukomeze ntabwo nakubwira ngo ni ibintu byoroha cyangwa se ni ibintu biza ngo bite birangira ariko ugomba kurekura kugira ngo wakire by'ukuri ntabwo siba umwana wenyine nzabyara ngomba kuzabyara n'abandi nyuma ye nubwo kumurekura bitanyoroheye ariko hamwe n'imana byose birashoboka kandi nyine ukomeje ugasifokasinga aho ngaho ubura icyiza uhitamo kuko nyine hari abandi bana ufite hari abo ufite hari abo ndera hari abankunda sitira abo ngabo nk'abandi barimba zandanyuzwe bose ni ikimenyetso imana ibikwereka yuko uko byagenda kose hari umugisha utegereje rero ku muntu ushobora kuba waraciye mu byo naciyemo nakugira inama yo gukomera mva ko ari amahoro kuko niba byarabaye nyine byarabaye ntacyo wabihinduraho gusa nubwo bigoye ariko urwo rugendo ikigufasha ni ukurekura hanyuma umutagatifu akaruhuka amahoro hanyuma rero byarankomeje kuko nibyo byangize ubundi uyu munsi ntabwo ishobora kunca intege mu kugira neza kuko nabikuye mu nkovu y'urupfu rw'umwana wanjye nubwo wavuga iki nubwo wantera ute ntabwo ishobora kumbabaza kurusha kuko nabuze umwana wanjye so rero niyo mpamvu uvuga nti imana yabanje kumpa yampaye ntabwo yampaye andre yampaye ibiryo nyabyo kabisa ku buryo niyo ntekereje gushaka ikintu cyambabaza ndakimye kuko kariya gahinda cyangwa uriya mubabaro nagize ntabwo ishobora kurenga iki kindi rero mbona ari nk'imikino so rero nkabwira umuntu wese ushobora kuba yabiciye kugira ngo akomere kuko ngewe narabifashe mbigira ibinkomeza ibyo ashaka kunsenya mbigira ibinkomeza uyu munsi ndakomeye ni byiza cyane kuba ukomeye ariko ubihuje n'ikintu kivuze neza cyane uti nta gishobora kuba cyambabaza kuri ubu numve ko gikomeye cyangwa se kimbabaza numve ko hari ikintu kinini kivuze hari ibyagiye bigaragara mu itangazamakuru social media mu minsi yashize bigendanye n'iyo neza foundation yawe bigendanye n'ibyiza ukora ariko hari n'abagiye babifatiramo bakabikuvugiraho ukundi bakabyita ubwesitoro bamwe bakabyita ko hari amafaranga y'ibikorwa n'umwe yagiye agura yagiye agenda gutura abizi ibyo wabyakiriye ute ibyo n'icyo wabikora kuri uyu mugoroba kugira ngo n'ukurikiye n'uwo mutakariye icyizere cyangwa se n'uwo kurengana agira ishusho nzima abona kwihangira umurimo abantu ntabwo tworoshye abantu turagoye kuko ntabwo byantunguye kandi nta nubwo byansenye kuko sinjya mbabazwa n'umuntu uvuga sinjya ntinya umuntu uvuga ntinya umuntu ukora sitiri nk'uko nabisubije bazavuga dukore bavuge ukore uwo gutakariza icyizere buriya bafite angle yabirebyeho icyo nzi cyo ni uko hari n'undi utagutakariza icyizere uwo niwe w'ingenzi uba ugomba gusigarana nawe ariko n'undi wese washaka kuvuga ati mfite initiative runaka ariko hari abantu benshi byatinyishije ngewe ntabwo ushaka biriya bintu ntibaze ngiye nanjye bakantuka ariko ntugatinye uvuga amagambo arashira ibikorwa bigasigara rero niyemeje yuko uko bazavuga nzakora kuko cyane cyane kuko ibyo nkora ntabwo nari nkitangira nari ngeze kure so rero ibyo mbyitwaramo nyine ni uko ariya magambo nyafata nka pusha nyafata iyo mvuze wamvuga nabi wampitika uko wabigenza kose ukuri ndakuzi rero iyo mvuga nabi mba mbona uri kumbwira ntabwo kora dumo kuko ntabwo bishobora kunsha intege zo gukora kuko nzi ko iyo neza narayibonye kereka iyo mba ntarabonye iyo neza nanjye narayibonye nagiriwe neza nanjye rero nta kizampagarika kugira neza kuko ni bimwe mu byo nahamagariwe uwampamagaye ni ukwizerwa nambwira ati sitopa rimwe nzahagarara ariko kuva imana itarampagarika rero yampamagaye nzakomeza nyine nyizere kandi nkomeze mbikore yesi turabyinjiramo muri nzakomeza ubundi nzakomeza ushaka kugira ikintu
nzakomeza kwizera Imana. Ibihe turimo birakomeye, ibihe turimo birakaze, ibihe turimo ntago turi kubona ejo hazaza, ntago tubazi, ibihe biragoye Cedric. Ariko mu bihe bigoye nubwo hari imvura y'ibibazo, nubwo imbere ntahabona, njyewe nzakomeza kwizera Imana, kuko Imana ni umubyeyi. Nshobora kugera aho nkora mistake, Imana ni umubyeyi. Nshobora kugera aho byanga, Imana ni umubyeyi. Ariko ibyiringiro byanjye ntabwo nzabishyira muri company, sinzabishyira muri account yanjye, sinzabishyira mu babyeyi. Umuntu sinzamushyiramo ibyiringiro byanjye. Umuntu abere yo kugira ngo njye nkandi mwubahe, ariko ntabwo umuntu abere yo kuko namwizera. Nzubaha umuntu ariko sinzizera umuntu. Uwizera umwana w'umuntu avumye niko birivuga. Nzizera Imana, rero nasanze ibyiringiro byanjye kubika mu Mana ari byo bimpa amahoro. Instead yo kugira ubwoba, nahise mu kwiringira Imana. Ntakurutagera no mu rwobo rw'intare, ukuboko kwawe kugerayo. Nzakomeza nayanditse ndi kuri studio, ndi kwa Clement. Twari kwa Clement ashyiramo son ya piano, turasohoka turigendera. Twariwe mu rugo, tusohoka turagenda. Tugarutse muri studio afata ikaramu, ndambwira ko Imana ni umubyeyi. Ati ya, so from there tangiye kuganira uburyo bwo kwiringira Imana, ibibazo bihari bigoye, atangira kwandika nkamubwira ko Imana yagize gutya na gutya, nawe akomeza kwandika. So navuga yuko twari ahantu hamwe, twari mu rugo iwe, sibyo ko ari heza, hafite na view nziza, hatuma twaruhimba indirimbo nyinshi, ariko na urumva arambaye ntaho twari tuzi. Nta kuri Imana itagera. Ni ukuvuga ngo rero hari ubwo umuntu avuga ngo uriya yageze kure, ariko niba Imana ishobora kuhagera, Imana ikazura abapfuye, Imana igashobora kuba ikitubeshejeho, Imana itaravuga ijambo ryanyu, nta bwoba. Rero ni ukuvuga ngo byose bizingiye kuvuga ngo ariko siko burya, nta kuri Imana itankorana, na kuri Imana itangeza, kandi itaravuga ijambo ryanyuma, reka nanjye nkomeze mbeho. So rero nabwira buri muntu wese utinye, ufite ubwoba, nta muntu wakugiraho ijambo ngo bikunde, Imana niyo yonyine gufataho ijambo bikagira icyo bikora ndetse bikagira umumaro.